nibavemo babi baraturobanura babicaza mu gice kimwe hanyuma rero nyine baratangira barabica imusave hano twahageze nk'isasaba n'igice hagati ya sasaba n'igice na saa munani twahageze urumva igice bari bagiye badufata nk'ibice bine twahageze igice cya nyuma aricyo kigeze hano mu kibuga hari abantu barenga 500 barabishe barabica kuva saa saba saa cyenda abantu b'abagabo n'abahungu n'abasore bari babarangije bamaze kubarangiza tukibuka umuryango wa Nagakumba Nyirakimonyo Gakwenzire Makuza umuryango wa Mukandori Karemera Munyantari Mugemanshuro umuryango wa Mukanzobe umuryango wa Nkurubindi umuryango wa Nduguyangu umuryango wa Rwakayiro na Nyiramugwera umuryango wa Kanza y'Ireberansira turibuka umuryango wa Musoni Jean Bosco umuryango wa Musemakweri umuryango wa Gato umuryango wa Gacirane na Mukarubibi umuryango wa Kamugundo aba bose ni abanyagasagara tugiye tucamo ni imiryango abana abaturanyi hari abatazwi amazina cyangwa se bazimye bose n'abaturage bari batuye hakurya y'iyi misozi bahuriye muri iki kibuga twese kuri iyi tariki n'amatariki yabanjirije n'azakurikiraho muri iyi minsi ijana dufatanye twese kwibuka abazize jenoside yakorewe abatutsi kubona imbaga ingana gutya abantu bayiraramo bakayitsemba iki kibuga cyari cyuzuye abantu twebwe turahunga tuzi ngo abacu bashize abanyagasagara barahungira bibwira ko baharokokera ahubwo biba ngombwa ko bagwa kuri iki kibuga cya Musave Musave rero ni amateka mudufashe twibuke ababyeyi inshuti abaguye kuri uyu musozi wose dufatanye tubibuke jenoside yabaye ntizongere kuba ukundi murakoze abaturage mu kagari ka Musave umurenge wa Bumbogo bibutse ku nshuro ya 28 inzirakarengane z'abatutsi bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi bari batuye muri Musave hibutswa barimu abanyeshuri abana n'ababyeyi bari batuye muri aka kagari ndetse n'abandi bahaguye bo hirya no hino iki gikorwa cyo kwibuka abatutsi baguye muri Musave cyitabiriwe n'abaturage bo muri Musave ndetse n'abandi baturutse hirya no hino harimo abayobozi b'imirenge ihana imbibi na Bumbogo ndetse n'intumwa ziturutse mu karere ka Gasabo abafashe ijambo bose bashimye abahoze ari ingabo za RPA ku butwari bagize bwo kubohora ndetse no gukiza abanyarwanda bagashimangira ko iyo bitaba ubutwari bw'inkotanyi abenshi baba batakiriho basabye abitabiriye iki gikorwa kwirinda ingengabitekerezo ya jenoside basaba kandi abatarahigwaga kugira ubutwari bwo kwerekana aho inzira karengane z'abatutsi zaguye kugira ngo bashyingurwe mu cyubahiro Antwarita Muhongerwa n'umwe mu barokokeye hano muri Musave benshi arambwira nari umwana muto ariko wa mwana uburi hafi batuma arambwira ati ruka nkubwire papa wawe ngo ibintu byakomeye abantu barimo guhunga na waze duhunga yaramaze kuvugana nabo uko bamubwiye simbizi ariko yaje afite ubwoba nuko ndagenda mbwira papa nsanga yicaranye na mukuru we munsi y'umunyinya ahantu habyagiraga inka ariko mbona nyine papa yubitsa umutwe mu maguru mbona ibintu bidasanzwe ndabimubwira data wacu witwaga Matias aravuga ati se sha turahungira hehe ntimwemere mupfe kigabo papa arahaguruka arambwira ati genda ubwire nyoko ngo ndaje nagiye nirukanka nyine mbwira mama ngo araje mama nta nubwo yategereje ko ibiryo yaradutekeye bishya yahise azamuka ahita azamuka
ahantu nanone hari kwa data wacu kwa nkundi turagenda aradushorera twinjira mu rugo hanyuma paparaza aramubwira ati duhunge batatwica mama kuva kera yagiraga ibyo bikomere kuko ise bari baramwishe muri 61 yavukaga impuzuzu babashoreye ngo base wabo batanu na se barabica urumva yumvishe ibyo bintu yumva ko bicitse papa baraje igasagara hatangira kuza abantu benshi barakazamuka ku kinyana ariko noneho ba papa bamaze kwisuganya babaye abantu benshi bumvikana ko batari buhunge bumvikanye ko batari buhunge twari dukurikiye n'abantu barimo guhunga bazamuka za gicaca tugeze ahantu hitwa kwa Munyankindi n'ahantu hirengeye baduteranyiriza aho ngaho haba hamaze kuba abantu benshi abanyambandazi baje abanyejurwe abantu bamaze kuba benshi hanyuma abagabo biyemeza kurwana baravuga bati nubundi ntaho muhungira ntaho mujya ubuse murahunga mujya muri muhazi ko tureba hariho muzamuka nubundi ntaho muri bujye niba ari ugupfa turapfa gusa dupfe ku kigabo baratangiye rero bavuga uburyo bari burwane abadamu n'abana badushira mu rugo kwa Munyankindi no kwa se hanyuma hari umuhungu wo kwa data wacu witwaga Nikora n'undi mugabo witwaga Nduguyangu batangira kuorganiza ukuntu abagabo bari burinda abo badamu n'abana igasagara rero ubwo ngubwo twaraharaye buracya ntihaterwa batangiye kudutera ku itariki 9 ariko kubera ko bari bize uburyo bari bugende babasubizayo ntago bahateye ngo bahabashe interahamwe zikavuga ziradutera abanyagasagara baratera gicaca kadutera abambutse mbandazi bakaza kurwana ariko barahananirwa bararwanye rero bagera itariki 15 ndihuta bageze itariki 15 mu gitondo cya kare nk'isa 3 twagiye kumva twumva amasasu menshi n'imbunda ziremereye Ruhanga barayitwika Ruhanga naho ni umusozi wegereye igasagara wari wahungiyeho abatutsi nabo wararwanaga Ruhanga barayitwika kuva 3 abantu barareba bo buri cyo bakora abavuye igasagara bagiye kurwanira Ruhanga bagezeyo nkuko byari bisanzwe hari gihe batabaranaga na umusozi byegeranye bisa n'ibifite amateka amwe bagezeyo basanga ibintu byacitse Ruhanga irimo kuraswa n'indege iraraswa n'imbunda amabisi y'abasirikare bamennye ibintu byacitse babonye bikomeye ubwo byari bimaze kuba nko mu 5:45 bahise baza n'abanyaruhanga bari baharokotse bakomeretse barimo inkomere baraza baravuga bati begeranya nyine babagabo bakora inama bumvikana ko ibibaye Ruhanga n'ubundi baje igasagara baravuga ngo aho kugira ngo dutege amaboko cyangwa dushirire hamwe nk'abanyaruhanga muze dupfe tugenda tujye senide nuko nguko rero badushize imbere birema ibice abagabo bamwe bajya imbere abandi batujyamo hagati abandi batujyamo inyuma n'abandi batujya ku ruhande muri ako kanya bakiri muri iyo nama yuko tugiye kugenda bagiye kubona babona agasagara irimo kuzamukamo amamodoka babandi bavuye Ruhanga baraje kutwica bahita tunyura inzira z'ibyaro urumva amamodoka ntiyarakibashije kudukurikira kandi twari benshi ntabwo abaturage bigasagara na mbandazi bari kubasha kutwica twaramanutse twari benshi ku buryo umurongo wavaga igasagara ukarinda ugera imbandazi turagenda tugeze imbandazi ku mashuri interahamwe z'imbandazi zinanirwa kuduhagarika bararasana tunyuraho turagenda umanutse imbandazi hari ahantu hegereye igishanga twari kumwe n'umugabo bari bahise bamenya witwaga Manuel ngo wa hano
ni hano hafi gasoji baramurebye baramumenya baravuga bati shahize ni inkotanyi Manuel twari twaramubuze baravuga ngo kugira ngo batwemere tugende nuko batanga Manuel abandi nabo banga kurekura Manuel ariko kuko bari benshi bakibasha kwirwanaho bararasana biranga turagenda ariko ko twagendaga bagendaga bafata igice cy'inyuma turagenda noneho za modoka zaratubuze gasagara baraza bahita baca sinza aho banyuze ariko badutangiriye mu mana ziburungo hano hakurya tugeze mu mana ziburunga twahasanze izampunzi zari zarahunze ibyumba zihakambitse tuhasanga amablende ya gisirikare tuhasanga za modoka za mabisi zose niho ziparitse utarinjira mu mana ziburunga hari ukuntu utarunamuka ngo ugere mu karere ga centre aho ngaho mu muhanda niho bari badutegeye noneho babagabo bari baturi imbere barimo baratuma tunyuraho babona ibintu byakomeye bo bakashaka kuturasa badusubiza hepfo ngo two gutambuka nabo bakarwana bagira ngo dutambuke dukomeze tugende aho ngaho rero ntago byari bigishobotse ko bakomeza kurwana aho ngaho umuntu yacejeje amagara ye baraturashe baraturasa amasasa ameze nk'imvura y'amahindi gwa ku mabati noneho twarirukanse kubera ko twari benshi igice ababacitse barabacika ariko abandi barabasigarana ariko nanone hacika igice kinini kuko njya nibuka ko mu bantu babacitse harimo n'abagore n'abamama barabacitse bari benshi barisanza tubanyuramo turamanuka tunyura ahantu hari amabuye menshi uvuye mu mana ziburunga noneho tunyura ahantu hameze nk'uruzitiro uruzitiro wabonaga ari nka hari nk'igiharabuge nk'ahantu hanyuraga inka zishoka turamanuka noneho abaturage nabo bananirwa gutangira ariko badukoraho bamwe bahagarara hakurya y'uruzitiro abandi hino baradushorera baramanuka musavi bayatangiye kuvuza induru hari amamodoka nanone yamanutse mu muhanda urepfo hani musave yari ahari baramanuka baradushorera neza muri rwa ruzitiro turagenda tugera ahantu hakagezi twageze ku kagezi buri muntu wese abona urupfu noneho tugeze ku kagezi ku mugezi njyewe numvaga bavuga ngo ni rumira bahasha ariko abanyamusave numvisha atari ko bawita sinzi ariko ni muri icyo gice ahantu hasaha hari umugezi abantu bamwe bari bafite inyota bonama banywa amazi abo batemeramo amaraso akabageze mu mazi yemwe na wa Manuel yaguye aho ngaho baradushoreye rero baratwambutsa batugeza hakuno n'uwo mugezi ahantu hasi hano hari ahantu nabonye ubuhari ifamu kuko amambere tuza kureba imusave twanyuze iyo nzira kugira ngo turokarize ahantu twanyuze tumenye musava wiherereye noneho twamaze kwambuka hari ahantu hasa na hari udutusi ariko hino hari imirima baravuga bati amaboko hejuru intwaro hasi murambike hanyuma mwicare turabababarira abantu nyine bamwe batangira kubicara ndetse nanjye naricaye ariko agiye kubona urumva abagabo bamwe banze kurambika intwaro bari bafite imyambi n'amacumu bararwana noneho barwanye basa n'ababaherezaga krodori ko kunyuramo nabonye rero babaretwiye ndavuga ngo nanjye reka niruke mbakurikire bariya numvaga nyine abantu barimo na papa nta muntu uri butinyuke numvaga papa nta muntu uri butinyuke kumurwanya ngo amwice murabiza abana bato ukuntu bizera base shuri makeya kwaturutse muri kiriya gice hari ahantu hameze nka krodori batunyuzamo baratuzana baturambika bacaza hano mu kibuga musave harimo ibyatsi ubwo urumva kurwana ntago byari bigishobotse baratwicaje hanyuma abasirikare baravuga ngo ngaho nibakora akazi kabo babwira intera hamwe zari zifite imihoro
barababwira ngo nibakora akazi kabo. Baravuze ngo abagabo n'abasore n'abasore n'abana b'abahungu nibavemo baraturobanura babicaza mu gice kimwe. Hanyuma rero nyine baratangira barabica. Imusave hano twahageze nk'isa saba n'igice, hagati ya saa saba n'igice na saa munani. Twahageze urumva igice bari bagiye badufata nk'ibice bine. Twahageze igice cya nyuma aricyo kigeze hano. Hano mu kibuga hari abantu barenga 500. Barabishe. Barabica kuva saa saba. Saa cyenda abantu b'abagabo n'abahungu n'abasore bari babarangije. Bamaze kubarangiza barababwira abagabo babicaga ngo ngaho reka babanze babahemba akazi keza bakoze. Urumva bari baturobanuye, ariko hano nta bamama babashije kuhagera. Abamama ba nyuma babashije kugera ahantu kure, bageze hepfo aho Musave. Ni ukuvuga rero ngo abantu bari bageze hano bari abana batoya bari mu kigero, nta mwana wari wahageze warengaga nk'imyaka 9. Kuko mu bantu bari bahari batoya ni njye wari urimo, n'undi mwana mimi yaje nyuma ni njye wahageze wari uri mutoya. Harimo rero abakobwa bakiri batoya b'imyaka 16, b'imyaka 20 babashije kwiruka. Barabafashe rero babajyana hariya hepfo hari ishuri. Barabafashe barabajyana babajyana yo kubabohoza. Byari bimaze kugera nk'isaa 10, barangije baragaruka barabica. Ni ukuvuga ngo hano hari ahantu hari umukingo, ni nk'aho iri shuri ryubatse. Hari umukingo, ya mirambo ya ba data yose yari irambaraye mu kibuga. Bavuye kubabohoza barababwira ngo nibakureho uwo mwanda. Noneho ariko hari abandi bari babashije kubeshya bararokoka muri aho ngaho hepfo, bari bicaje abandi bantu. Byageze nko mu masaa 10 n'imwe cyangwa n'ebyiri hatangiye kwira, barabazamura baravuga ngo nibabanze babafashe bakureho iyo myanda. Bo bari bakoze akazi barushye, nago bashakaga kongera kuruha. Bafashe ba bakobwa bacu n'aba bantu bazamutse yo baterura ba bantu mu kibuga, babarambika munsi y'uwo mugunguzi wari uhari. Hanyuma mugaterurana umuntu muri babiri cyangwa bakagenda bamukurura hasi, wahamuhageza bakakwica ukagwamaho ngaho. Barongera barica biba bigeze saa moya burijimye. Bigeze saa moya baravuze ngo bararushye ngo n'ubundi bazaba babica ejo. Ubwo ni ukuvuga ngo nanjye nagiriwe amahirwe yuko muri izo saa moya zageze ntarapfa. Noneho na mukuru wanjye yari atarapfa. Noneho baradufashe batwigabanya, bafashe abantu bari basigaye babigabanyamo ama ekipe y'ukuntu bararaga amarondo. Barongera urumva hari hasigaye nanone ba bakobwa n'abantu bakeya nka 5 b'abahungu. Sinzi ukuntu byari bari babibeshya, ariko bo bari ntago bari babisha. Yemwe njye na mukuru wanjye bari bagiye no kutwica, ariko tubona umuhungu witwaga Gatsinzi yabaga kwa data wacu. Turavuga ngo ni musaza wacu, ariko Gatsinzi nubwo yabaga kwa data wacu we yari umuhutu. Ise yari yaraje ngira ngo ari umugaragu kwa data wacu, arahapfira n'umugore we. Abana be rero babahaye amarangamuntu yuko n'ubundi bari abahutu. Gatsinzi rero usibye ko yabaga kwa data wacu nyine, we ntiyagombaga gupfa. Yerekanye irangamuntu hariya hepfo rero baramuzamura. Mu gihe bagiye kwica mukuru wanjye mbona Gatsinzi. Noneho mpita mvuga ngo ariko mugiye kutwica natwe turi abahutu. Bati ni iki kimenyetso? Mpita mvuga ngo dorera ni musaza wacu.
baranjyana banyegereza gatsinzi namwe ngo gatsiwamba bariye ko kukaturokoza ko nakecuru bagiye kumwica ahita niba wende yarebye nk'abantu twabanye ahita avuga ngo yebabo ngo nibashiki banjye koko mukuru wanjye bari bagiye kumwica abana murambitse baramuvanayo turagaruka noneho barangije bahise rero babigabanya mu marondo barabajyana noneho urumva njyewe nyine nagendaga nkurikira mukuru wanjye nari nabuze ahandi hantu nta handi nari kuba nkurikira mukuru wanjye yagiye mu bantu bajyanye hariya ku rusengero rw'abaporoso twaragiye njyewe ndara mu ishuri abandi barabajyana bararana nabo ahantu mu Masaka bararaga niba ari bariyeri niba ari amarondo ariko nta kindi nyine bajyaga kubabohoza bari abakobwa noneho mu gitondo nko mu masaa moya barabyuka baravuga ngo bo ntago bari bubice ngo reka babajyane bariyeri yarere epfo uvuye ku baporoso ngo bariho babica twari twabaye nk'igitutsi batumanura muri uwo mu muhanda nanjye nkagenda ndi inyuma yabo nkurikiye nyine mukuru wanjye twari twabaye nk'igitutsi bagore batuvugiriza induru batunnyega nari mfite umupira wo kwifubika icyo gihe hari umugore wawunci kujara w'unyaka mbese barakwamburaga ku buryo wasigaranaga rwose ndibuka ko nasigaranye agakabutura k'akamugondi yindi myenda bayijyanye tugeze kuri iyo bariyeri tuhasanga abantu b'abagabo n'abagore bari bahari harimo umugore utyaye cyane noneho abwira abo bagabo bari bahari ngo rero ngo abantu ngo aba bakobwa bamaze kubabohoza ngo bavanze amaraso ngo none batinye kubica ngo igihano tubahaye ngo mugende mubiyicire badusiganira kutwica noneho barangije badusiganiye kutwica abanyamusave barizamukira bizamukira abo ngabo nabo baratuga ngo nitwigendere